Bona mutishimye kandi mutsinze wa. Ndanezerewe cyane. Ahubwo reka ntanga ubutumwa. Njyewe ntago njya nkunda kuvuga ibintu byinshi bro. Narakubwiye ngo faza returu ya Murenza Budara ibyo twashakaga ni ibitego twadutegereje byaje. Reka rero ngo ubutumwa. Ngenera ubutumwa perezida wacu Murenza Budara. Mbere na mbere reka mushime ko duhaye bisi yatuvanye Kigali nk'ababwira ba Reyo. Oya vuda kuri kosamani. Yayiguze ejo muri tugira Rubavu bisi ya peri twabuzeho banderori bageze imbere kwa ari imbere baratubwira ngo banderori ya peri iri kuri iyi bisi aperi nta bisi igira ariko twebwe Murenza Budara yaduhaye bisi y'abahuriga ba Reyo turanezerewe turishimye reka rero nkurabure Reyo Sport nibwo yaza papa Reyo nibwo yaza reka nkubwize ukuri aperi nta kintu iriho kubera yuko Gilbert barafinda amezi 12 papa ataratsinda naratsinda mbabarira cyane iyi match ni ibyishimo papa ibyishimo papa Murenza ariko kazi ari mu bintu byose bibiri tubwira igikoni kuwa gatandatu haba mu mahoro haba mwapere bitatu nako ni muheruka ntaho duheruka gatatu ku mugabo kabara gasuzugura nuko kubita bita aho tuzahurira hose umwanya n'uyu nguyu igikombe dore turacyakariye igikombe tukiriho igikombe turahera kuri gorira dukurikizeho AP tuyaye ubutumwa bugira ngo 3-0 igikombe kiracyafunguye ntaho kirajya abatumwe simisi imikino 3 bitatu. Jewe nitwa Tishimire Janvier naturutse mu kagari ka Gafumba irusatira nkaba narinje gufana Rayon Sport yanjye Rayon Sport yanjye kabibyitwayemo neza ubu hasigaye APR ubu niyo ngiye kugenda ngategura neza kandi ubutumwa nagwa wangereza kuri Murenzi Abudara ndamukunda cyane ni umuntu w'umugabo Imana mu umugisha kandi nanjye twashima Imana Jacques naje nurutse mu karere ka Nyaruguru hamagara abafana b'ikipe ya Rayon Sport haba nugirijeho bita Mahira Matayo haba mburira igikona ku mahoro haba ari ku mahoro niba shaka bazatujyane hehe ahari hose vuba ni ikika n'amakipe ntago izaducika ndatangaje ryashima Imana Jacques ndatangaje oya nitwaga kuri Manuel ibushashi ngewe APR turatsinda ibitego 3-0 twebwe nk'abareyo ikipe ya APR tureye kubita ibitego 3-0 twitayire ahangaha Rayon Sport yacu iduhaye icyerekezo cyiza itwinjije muri match ya APR twebwe nk'aba Rayon Sport muri match ikurikiye ya APR tureye kubita 3-0 nubwo tudaheruka kuyitsinda ariko ubu ngubu nicyo gihe cyo gutsinda ikipe ya APR murakoze cyane murakoze nanjye ndumufana wa Rayon Sport naje mu Rwanda ninze ni muri Rayon Sport full twararwanye naguzoye mu Rwanda kipe y'Imana n'abarezi ikimenyimenyi Bikira Mariya yamara imyenda yacu yego icyo dushaka ni kimwe dusaba APR nadufashe nashaka igikombe kiroreye basa duhagarikira APR nubwo twatsinda kimwe ariko tuyitsinde imikino ibaye myinshi of course ariko basi bwa mbere ayidutsindire dusigaye duhangana n'icyamahoro champion abayijyane nkuko babitegura APR ifite byayo ariko twebwe twikora utuntu twacu muri champion tuyitere noneho dusigaye duhangana na gorira tuyigizeyo twari cyamahoro dusohoke seto mukumbuye gutsinda APR jewe nkumbuye gutsinda APR kuko ni ibintu ndwaye igihe kinini kandi nkaba nzayitsinda ngiye cyizere kirahari cyizere ni cyose kandi mujye mushimira umubyeyi wacu Murenzi Abudara turamukunda cyane nk'abantu baba baturutse rusatira tukaza kureba Rayon Sport yacu Rayon Sport ni ikipe natangiye gufana 2005 nari umwana muto afite imyaka 5 nkaba rero n'ubu ngubu nyiyifana kandi ikabimba ku mutima murakoze yego nihe nkuru wo kuyihuyera njyewe reka nkubwire mbere na mbere ndashimira umubyeyi wacu Murenzi Abudara watubashije kutuvuna amaguru akatugeza hano Huye njyewe matsiye guturuka ku Kibuye Karongi banaturutse ku Rurumva nakoze urugendo ruva Karongi nzenguruka i Kigali ngaruka yebo naturutse i Karongi ku Kibuye none urumva urwo rugendo iyo nza hano usibye ko match yari yararangiye ariko mbere na mbere nshimira baba basaza bacu kuko ibingibi bari kubikesha bashiki babo urabona
ikipe y'abagore yatwaye igikombe no ku cy'amahoro igeze finali yarayitsinze APR naho narindi kuri match mbashimira cyane nabo bishyizeho ikinyafu cyo kugira ngo baze gutsinda amagaju mbere na mbere ibyo byarangiye ubu ikintu nshaka ni derby wa mugabo nkinnye match nyinshi nk'ubwiza ukuri sinjya mbere nyinshi mu mahoro perezida nyakubahwa arakabaho yatwubakiye stade amahoro iriya stade ni iy'abanyarwanda ariko abanyarwanda ni ukuri kw'Imana n'abariyo benshi barimo twari tuzi ko tugiye kubonera amahoro mu mahoro ngenda umureyo ntago ndabonera ibyishimo mu mahoro kuwa gatandatu ndaguhaye message umuntu wese uri hirya no hino cyane cyane nshimira abantu bari Karongi bankurikiranye nk'umuntu waje ubahagarariye guturuka ku Kibuye bambara imyenda y'ubururu n'umweru kuwa gatandatu ku itariki 2 baze mu mahoro tuhabonera ibyishimo murakoze cyane nawe ufana Rayon mfana Rayon Sport nitwa Mama Rayon Sport witwa Mama Rayon hano muri Huye niho mba kuva kera abantu bose banzi ku izina rya Mama Rayon Sport mfana Rayon Sport kuva kera watangiye kwifana nka ryari natangiye kwifana nshaka umugabo wanjye apfa n'ubundi avuye gufana Rayon Sport ku Gisenyi Rayon Sport rero urumva ni umubyeyi mbere na mbere ndashimira Budara nkashimira abakinnyi uko bitwaye uyu munsi tumaze iminsi tubabara nta mutoza ntaki ariko uyu munsi batweretse impinduka nziza cyane mbahane Huye niwumva ngo Mama Rayon Sport ntago nkikunda kuza ku bitangazamakuru cyane ariko iyo mbonye umwanya ndahagera ninjye witwa Mama Rayon Sport umujyi wose uje kuvuga ngo Mama Rayon Sport ari hehe ninjye bakuzanira kuwa gatandatu kari APR kuwa gatandatu na APR n'ubundi uko hano match yigenze ndizera yuko uyu mubyeyi wacu uduhaye ibyishimo n'ubundi no kuwa gatandatu dushobora gutana ibyishimo nk'ibi kuko twari tumaze iminsi tutagenda ku bibuga ngo twongere duhure na Rayon Sport kungu dutaye twishimiye nuko nyine iki kibuga ari gitoya urabona ko nta barewe bahari ariko turashimira ibyishimo baturajeho uyu munsi kandi ikindi nkashimira namwe mwese abanyamakuru mwaduhaye umwanya wanyu kugira ngo mutubaze ibibazo ubutaha rero ujye umpamagara ntanga ikiganiro ubutaha ndashaka kuzampamagara nkatanga ikiganiro bwa mbere nabaga muri fan club ya Rayon Sport hano muri Huye hariho Gacinya ngira ngo nibo bari bahari twayaga duterana tugakoteza buri kwezi ugatanga 3 ariko hari ikintu nshaka kuzavuga ko kuri Rayon Sport hari ibintu abayobozi cyo gihe twabaga turi kumwe bategeze basoza bakoze ngiye numvaga yuko mu gupfakara kwanjye bari banyemere ko hari igihe byibura numva ikintu cyanezeza nuko nabandi hagati n'abakinnyi bakama ifoto kuko n'ubundi mugabo wanjye yafanaga Rayon Sport byimbitse n'ubu mfana ku giti cye ndacyaza ntakabaye narabyiboreye ariko ngewe ndaza nkafana ariko nawe mba mufanira kuri icyo giti ubutaha rero ngiye nshaka muzampuze n'abakinnyi ibyo nibyo nshaka nta kibazo kabisa Mama Rayon